Ibihe byiza mwebwe mwese mukomeje gukurikirana Ndizi Note. Uru ni urubuga rubanyurizaho amasomo agiye atandukanye, inama, byose byerekeranye n'umuziki. Nongeye nanone ndagarutse mu masomo dusanzwe tugenda tunyuzaho. Ahangaha tunyuzaho amasomo atandukanye, ariko twibanda cyane cyane ku kwigisha kuririmba. Hari umunyeshuri wambajije ati ni gute umuntu ashobora kuririmba nta makaraza, cyangwa se akunda kuririmba ariko hakazamo ibintu bimeze nk'amakaraza mu buryo bujyanye no kuririmba. Naje rero ubu ngubu narinje kumusubiza uwo munyeshuri kugira ngo abashe kuba yasobanukirwa nk'uko musanzwe mubikurikirana kuri YouTube yanyu ya Ndizi Note Music. Uru ni urubuga nk'uko nanone nabivuze rubanyurizaho amasomo agiye atandukanye y'umuziki, ariko dufite VIP class. VIP class ni abanyeshuri nitaho umunsi ku wundi, tukagira noneho nabiga nabo nkurikirana bisanzwe ariko bari muri iyindi timu. Ushaka kuba umwe mu banyeshuri ba Ndizi Note Music ariko bo muri VIP class, nshobora kwitaho nka traininga, nkafasha umunsi ku wundi, ushobora kunyandikira kuri nomero uri kubona muri description, nagufasha. Yes, dukomeza rero ku munyeshuri wambajije ati ni gute ndaririmba. Yarambajije ati urakoze muvandi, ariko mfite ikibazo, ndirimba neza ariko ijwi ryanjye riba rifite amakaraza, mbabarira umbwire niki kibitera, rigera hagati nkumva ricitsemo, rigeramo hagati nkumva ricitsemo, wamfasha please muvandi, ndagukunda. Yes, ndumva nibyo ngibyo. Nukuvuga ngo yarambwiye ati mubwire ati niki gituma ijwi rye aririmba kumva riracikaguritse akazamo ibintu bimeze nkaho ari amakaraza. Yes, naje rero kugira ngo uwo munyeshuri mbe namusubiza. Hari impamvu nyinshi rero zishobora gutuma umunyeshuri nako zishobora gutuma umuririmbyi ashobora kuririmba hakaba hazamo amakaraza mu miririmbire ye. Izo mpamvu nizo tugiye kurebera hamwe, kuko abaririmbyi benshi bararirimba ariko akaba yaririmba hakaba hagenda hazamo ibintu bivunagurika, cyangwa se akumva ijwi rye ntago ritunganye neza uko bikwiriye. Rero haba hari impamvu nyinshi zishobora gutuma ijwi rye ritaza neza cyangwa se ridasona neza. Noneho ko kudasona neza bigatuma habaho icyo kintu twita nkaho ari amakaraza mu rurimi rw'ikinyarwanda. Yes, mu zindi ndimi bashobora kuzita ama voice break nkuko dusanzwe tubizi, cyangwa nkuko bigenda bigaragara hirya no hino bitandukanye. Hari impamvu rero zitandukanye nyinshi zishobora kubitera. Impamvu ya mbere ishobora kubitera ni umwuka mukeya, kuba breathing yawe cyangwa se ibijyanye n'imihumekere yawe mu kuririmba bitameze neza. Ibyo ngibyo bishobora gutuma habaho ikibazo cy'uko hari buzemo amakaraza, kuko umwuka uri gusohoka ni mukeya, hari gufungana, ntago hari gusohoka wa mwuka uhagije. Iyo ni impamvu ya mbere. Impamvu ya kabiri rero ni imitsi yo mu muhogo. Imitsi yo mu muhogo stretch neza, cyangwa se itameze neza ku buryo ibasha gusohora umwuka neza, cyangwa se bikaba iyo mitsi ikaba itakoreshejwe neza ku buryo yaba ready kuba umuntu yaririmba. Iyo ni impamvu ya kabiri yo kuba ijwi rishobora kuzana amakaraza. Ku mpamvu ya gatatu ni umuhogo wumye. Umuhogo wumye, ubwo nimvuga umuhogo wumye ni ukuvuga umuhogo utari hwamu, cyangwa se umuhogo usa nkaho ukakaye. Uwo nawe ushobora gutuma hazamo amakaraza. Ni ukuvuga ngo umuhogo ufite inyota, umuhogo mbese usa nkaho ukakaye, ushobora nawo gutuma hazamo ibyo bintu by'amakaraza. Ku mpamvu ya gatatu, kuba umuntu ari gukoresha ijwi nabi, cyangwa se ari kuririmba nabi, ibyo nabyo bishobora gutuma hazamo ama voice break. Nshobora kuvuga nk'urugero, wenda nshobora nko kuririmba nkavuga Yesu, mvuze Yesu gutya, n'undi akavuga Yesu
urumva hari ukuntu ijwi rishobora kuba ridasohoka neza. Yes, nkunda kugira inama abanyeshuri mujye muririmba musa nkaho muri straight, musa nkaho mutari kuririmba ijwi cyangwa se ijosi murivunagura. Biba byiza kuririmba uri straight, nibwo ijwi rishobora kuba ryasohoka neza. Kuba rero uri gukoresha ijwi nabi nabyo bishobora gutuma utari gukoresha amatekinike neza, bishobora gutuma nabwo hazamo amakaraza mu bijyanye no mu miririmbire. Ikindi nanone dufite indi mpamvu nanone ishobora kubitera, ni impamvu ya gatanu, ni impamvu wenda y'uburwayi. Hari amagripe wenda ashobora kuza ukaba umuntu yafungana, ibyo nabyo bishobora kuba byatera kukuba umuntu yaririmba hazamo amakaraza. Rero hari uburyo umuntu ashobora kuba ibyo ngibyo yabikiramo. N'ubundi hari ama-solutions, icyo twita breath support, ibijyanye no guhumeka nicyo kintu ugomba kwitaho cyane niba ushaka yuko ayo makaraza yawe agabanuka mu ijwi ryawe. Ita ku bijyanye n'imihumekere yawe mu kuririmba. Hari amavocal exercises menshi nagiye ntanga ajyanye no kuririmba, ushobora kugenda uyakurikiza ku buryo ashobora kugenda agufasha. Wifuza ko nagufasha nanone uranyandikira muri nomero uri kubona hasi, ni nimero ya WhatsApp. Ikindi nanone kurelaxinga, kuririmba ntago ari intambara, kumva ko ari relax cyangwa se uruhutse cyangwa se utuje udafite pressure kugira ngo ube wasohora ijwi rimeze neza. Ikindi cya gatatu cyunganira cya kindi cyo kuba wumye, kuba hydrated. Ugomba kunywa amazi menshi ahagije cyangwa se kunywa ibinyobwa byinshi bitandukanye ariko havuyemo amata ukaba uyihoreye. Amata wayakoresha yego, ariko mu gihe uzi ko ugiye kuririmba cyangwa uzi ko ufite performance, amata yihorere, ahubwo unywa amazi menshi cyane, kuko amazi menshi cyane niyo yincludingamo no kuba hazamo umwuka. Nk'abashimiste barabizi yuko amazi ari H2O, ni ukuvuga hydrogen ebyiri na oxygen, kandi oxygen niyo dukoresha mu gihe turi kuririmba, cyangwa se iyo oxygen ni nawo mwuka. Yes, kuvuga ngo kuba hydrated ni ukunywa amazi ahagije. Yes, ibyo ngibyo nibyo ugomba gukora. Nk'icyayi wenda nacyo cyakwemerwa wenda gishyushye, ariko iby'ama coffee ukaba ubyihoreye, na manuze na mata ukaba ubyihoreye. Ikindi warm up zihe, hari warm up za humming, ushobora gukora warm up za humming, lip trill narayivuze hejuru ure muri video zabanje. N'indi exercise yitwa sirens, dukunda kuyikora iva hasi, exercise nk'iyo ngiyo nayo ushobora kuyikora umunsi ku wundi, yagufasha. Indi nama ya gatanu cyangwa solution ya gatanu, kuririmbira muri range yawe ikubereye. Kudashaka gupanika indirimbo ngo uyiririmbire hejuru cyane, ukaririmbira muri range yawe ikubereye. Nabyo ni ibintu bishobora kuba byagufasha kuba hatazamo ayo ma voice break. Yes, ndumva rero ari ibyo ngibyo ku munyeshuri wambajije araririmba ariko hakunda kuzamo ama voice break, kandi arabizi rwose ariko hazamo ibintu by'ama voice break. Ni ukuvuga ngo inama nizo ngizi. Ikintu cya mbere ugomba kwitaho, kuba hydrated, kuririmbira muri vocal range yawe. Ikindi gukora imyitozo, ama vocal exercises, kuba hydrated, kuririmbira muri vocal range yawe. Ubwo ni ukuvuga ngo kutihanika cyane ngo uririmbire hejuru. Ikindi no kwita ku mihumekere yawe yo kuririmba. Hari ama breathing exercises ushobora kureba ukagenda uyigiraho. Niba utayazi uranyandikira muri nomero muri description, nshobora kuba nagufasha. Niba uyazi uyakora inshuro nyinshi. Ikindi ube hydrated, nyine unywa ayo mazi menshi. Kandi kantu wibuke no gukora imyitozo yo kwirukanga, nayo irafasha mu buryo bwo kwagura igihaha. Yes, ngira ngo rero ndagusubije. Nizere ko unyuzwe cyane n'igisubizo nguhaye. Wifuza kuba waba umwe mu banyeshuri nkurikirana umunsi ku wundi, ushobora kunyandikira kuri nomero uri kubona muri description, nshobora kuba nagufasha. Mukomeze kugira ibihe byiza.